aciye amazimwe nicyo navuga ya cyane urumva naho amazimwe bavuga bati social yaragiye nagazagaruka tagiye gushaka ubuhungiro burayi harabavuga ngo agiye mu Budage ngagero muri mu nkambi ariko cyambere navuga ko mpugiye mu bintu bitandukanye birimo gutegura imishinga ijyanye na career yanjye ya music ariko bitabujije ko ndi no kwita ku bindi bintu mu buzima busanzwe biri inyuma y'umuziki ari nabyo maze iminsi na focusinze ukuntu ariko bitashobora gutuma na rimwe nindirengagiza umuziki kuko ndawukunda ndetse nubaha n'abakunzi banjye bakunda umuziki mwaza mbo navuga ko navuye mu kwezi kwa kane hanyuma ibintu byo kuvuga ko nabigize ibanga ntago ari ibanga ntago nigeze gomenyesha itangazamakuru ariko mu byukuri wenda iyo haza kuba nka event runaka nje kwitabira cyangwa se ikintu runaka kituma nshobora kubwira itangazamakuru nari kubikora ariko mu byukuri naje nk'umunyarwanda bisanzwe nk'uko njye ngenda n'ahandi ntahamagaye itangazamakuru ya ntago nabigize ibanga urumva naciye mu nzira nk'iz'abandi nyine ya bisanzwe nta nubwo nigeze ngira inzozi mu buzima zo kuba iburayi ntazo nigeze ngira iyo nzigira mba narabyitayeho mbere cyangwa se n'ubu nabikora ariko ntago ariyo ntumbero kuko akazi kanjye karampagije ibyo nkora abo mbigezaho numva bimpagije ni nabyo nkora nishimye kurusha ikindi cyose so urabizi imbaraga z'urukundo zo ziraganza ushiduka nyine uri mu rukundo ugakora n'ibyo urukundo rugutegetse rero nicyo cyatumye bigenda gutyo kuba naratinzeyo ariko n'ubundi ntago nari mfite gahunda yo kuzagumayo mu rwego rwo kuhaguma burundu oya navuga ko icyatumye ntindayo ni ukubera umukunzi wanjye twatubirimo tumaze iminsi dukundana aba mu gihugu cy'Ubusuwisi abantu benshi bibwiye ko hari nubwo nari ndi mu Budage ariko mu by'ukuri ni uko ariho nari mfite igitaramo sinabarenganye kandi babonye na poste so navuga ko aho hose mpaheruka mu kwa 12 gutyo yaba mu Budage cyangwa mu Bubiligi aho twagiye dukora igitaramo cya mbere rero byabaye ngombwa ko nyuma y'ibitaramo nasanze umukunzi mu Busuwisi twa tumaze igihe dukundana tubyumva kimwe dufite na gahunda yo kubigira binini harimo kurushinga ariko igihe twamaranye navuga ko aricyo cyatumye mbona ko bitazashoboka hari igihe ibintu uko bitekereza atari ko bigenda ntabwo navuga muri details ngo twapfuye iki ngo byagenze gutya na gutya ariko navuga ko mu by'ukuri bitankundiye ko nkomeza gukundana nawe ndetse no kugumana nawe twari dufite gahunda yo kuba twakora umuryango ariko mu by'ukuri y'abantu badahuje urabizi muri iyi minsi ntabwo abantu babyumva iyo batabyumva kimwe mu bivana mu nzira kugira ngo bizabe bibi inyuma umufasha wanjye we urumva ntabwo wajya gukundana n'undi muntu ufite umufasha urumva ko byanjye n'umufasha we byo twarabihagaritse mu bwumvikane turahuje ku bw'abana ariko nta rukundo ruri hagati yacu kandi twaranatandukanye no ntabwo nigeze nakubuhungira Budage nakubwiye ko mperuka mu kwezi kwa 12 ubwo nakoraga igitaramo abantu benshi ubwo wenda bashaka kuba barabwiye ko ubwo ariho nakoreye igitaramo ari naho nza kuki batatekereje mu bubiri gifu nari naho nari mfite igitaramo ubwo hari ukuntu abantu basigaye baspridinga rumors hari abo numvise bavuga ngo nashatse umukecuru w'imyaka 80 hari abo numvise bavuga ibyo byose by'ubuhungiro ariko navuga ko ubuhungiro rega bwiza buri muri Yesu Kristo ubuhungiro aho waba uri hose se ntaho utahura no gutekereza ntaho utahura no gukora ntaho utahura no gupuraninga mu buzima ibyo byose utabifite nta hantu hakubera hazima so nkeka ko nta kibazo na kimwe numva mfite cyari gutuma njya kwaka ubuhungiro mu kindi gihugu ndetse n'iyo biza kuba ari byo ntago nari kuba nafashe gahunda yo kuba naza hano mu gihe runaka kidatinze kwa nabwo binturutseho ntago nasobanukiwe neza ukuntu bishoboka ibyo ntago numva bifite ubusobanuro ndumva
abantu iyo umuntu acecetse batekereza byinshi bavuga byinshi hari abantu rero basigaye bahari basigaye bafite talent yo gusebanya navuga ko bafite talent yo gusebanya we iyo sebeje abantu ba bantu bakunda stories ishyushye ziryoshye bagaseka yumva ari karite nziza ariko mu byukuri nanatanga n'inama ko gusebanya ni ibintu navuga bishoboka ushobora gusebya umuntu aga pe abantu bagafata ibintu umuntu mu buryo runaka ariko nyuma iyo birangiye umuhari umuntu ukora rwisoni wowe bababaje birashira ariko wa muntu wa spreading the rumors we ahora gifite iyo mvune ku mutima kuko ni ibintu basigaye bashyira kuri social media bikagera kure cyane so nta nubwo mbyifuza nta mu buzima nta nubwo mbyifuza kwa kubuhungira ntabyo nifuza iyo umuhanzi agiye hanze muri iki gihe iyo umuhanzi ngagiye hanze ari impamvu baba bavuga ko atazagaruka maybe uko hari abantu benshi bafite inzozi zo kumva ko kujya hanze ari cyo kintu gikenewe kurusha ibindi bintu ariko mu by'ukuri ntago ari byo iyo myumvire igomba guhinduka abahanzi cyangwa se abantu bakora ibintu bitandukanye muri entertainment ni abantu nk'abandi bafite imiryango bafite guhuza n'abantu bari kure ushobora kugenda ugatinda yo kubwa impamvu z'abantu bawe cyangwa se z'akandi kazi n'urugero rero impamvu abantu bavuga n'umuhanzi kandi ashobora kugenda agatindayo nawe ni umuntu nyine nk'uko n'abandi bashobora kugenda bagatindayo kubwa impamvu zitandukanye so si icyo kintu cyonyine ahubwo se kuki batavuga wenda ngo n'abandi bantu batari abahanzi ahubwo wenda umuhanzi ni uko aba ari navuga ari indorerwamo aba ari inyenyeri ishobora kuba igaragara abantu benshi bakaba babigira muri rusange ariko mu by'ukuri ntago ariko bimeze siko mbifata ngewe hari ibikorwa nari natangiye gukorerayo bitandukanye yaba muri music hari code nafashe zitandukanye yaba ibindi bitandukanye nyine bitari ibintu birenze cyane bisanzwe nyine ntago byabura hanyuma ibikorwa bishya ndi kubitegura ngira ngo abantu bazabibona ubwo nzaba ndi kubabwira igihe runaka ngomba kubashyirira ku mugaragaro ibikorwa ndi gutegura merci beaucoup ISIBO radio 98.7 umwana wahari yakomaze kabisa rwesero akatira wamaze iminsi bamuvuga bamuteza abantu bamwe bati yaratorotse yatorokera i Burayi abandi nabo bati iby'umuziki yabaye abishyize ku ruhande abandi nabo bati yashatse umugore w'umukecuru w'umudiaspora yagarutse n'ibyo mu rugo rwe agarutse ku minsi yari amaze i Burayi mbese aciye amazimwe nicyo navuga urumva nawe amaze iminsi bavuga bati social yaragiye ntagazagaruka tugiye gushaka ubuhungiro Burayi hari abavuga ngo agiye mu Budage ngo agere muri mu nkambi ariko urumva ibintu bamugeretseho byose ni byinshi reka mu rugo sugiye hanze ari cyangwa muri bamugeretseho ibintu byinshi gushaka ubuhungiro butorotse igihugu ariyo uvuga ko adatekanye mu gihugu kugira ngo bamwakire abantu barasebanya sana ariyo uvuga ati mu gihugu ntabwo mbanye neza n'abantu barimo kungeza gutya kugira ngo akunde amuhereze ubuhungiro ibyo ngibyo byavuze ko ngo bitabaho cyane ko ngakunda igihugu cyo agomba kuba yagaruka agakuramo imishinga afite hanyuma guys mu minsi ishize social mura yakozweho inkuru y'uko yatandukanye n'umugore we arisekera agendeye kuri ya ndirimbo ye buriya social muri ndirimbo ye ya mbere kabisa yitwa uzisekere ni indirimbo yakozwe na Bernard Bagenzi iyo nkuru ya social n'umugore we yanditswe mu kwa 2022 ariko uyu munsi arabikomfiye igihe cyayanditse icyo gihe yanditse anavuga ko ari ukumubeshyera urumva 2022 yanditse ko amaze imyaka itatu umugore babonaga batandukanye ko bagashaka kubigira mu buryo bwa bucece bivuga ngo nimba mu kwezi kwa 2022 yatandukanye n'umugore yagiye i Burayi umugore batakibana kubera ko yavuze ko nyine kujya i Burayi yari afite uyu mugarlfriend basanzwe bateretse hari umwe hari ikintu asubiza umuntu ntabwo wahuye akigera i Burayi akomfirimye ko kandi ushobora gutereta uwo muntu ntabwo ushobora gutereta uwo muntu usanzwe ufite umugore bivuga ngo 2022 babonye iyo nkuru wakajya kuvuga ngo ni ibinyoma bajye bagaruka itangazamakuru
Bandi kuko ari igihe twandikiye ngo hari abantu bafite experience mu mwuga wo gusebanya. Ntekereza ko umuntu usebanya mu Rwanda ashobora gukurikira amategeko. Ikigihe bandika ko yatandukanye n'umugore bakabigira uburyo bwa bucece ntiyavuze ko abantu bari kumusebya ntimubizi. Ariko se ubundi kandi tutamubajije uko yavuga ko yatinze kubera iki? Yatinze kubera umugore. Wakubwiye ko ngatinze kubera uwo mugore yarabonye cyangwa se umukunzi yarabonye. Nyine bari bari mu bukwe. Bakazabanira hari. Urumva igihe cyose yamaze cyangwa bakoze cyangwa barabanye ahubwo imico ntiyahuze. Yose zabivuze ngati urumbondi ntabwo bahuje. Mudahuje muratandukana kugira ngo bizagende. Ibyo batahuje ni ibiki? Oya ariko nawe yabikubwira niba batarahuje. Nyine ntibahuje. Afite umugore mushyashya. Ari naho ya making ni ho yabaga ku mugore bikano se bagaye hasi hanyuma visa yari yangana gite siko visa batanga akenshi ari amezi atatu kayongera yangana gite yarangiye byari ariko ntagaritegeko urumva ari kumwe none se visa aba yaramurangiranye akagaruka gute ho yashobora kuyongeresha muri ambassade birimo kose ubwambere yagiye buraya social muri yagiye muri Belgique ntagari ubwambere ariko cyo nibaza kuri birabyo bangu yaraturutse byo yabivuze hiki gutoroka yavuze ko ngatakigira toroka igihugu kubera ko akunda umuziki kandi ari washoboye mu Rwanda rubana kinyaya kandi avuze ko afite n'imiziki yakoreye i Burayi nubwo ataringa ibintu bya danje urumva imiziki yakoreye yarayikemanga umukunzi yari umunyarwandakazi cyangwa ni umunyamahanga njye barambabwira ko aba bagore bo muri diaspora baratumaraho ibyamamare urumva aho kugira ngo inzara ikwicire inaha umugore yakujyana umuntu utegereje ariko si ubu ariko njyewe ngiye kuba komisiyoneri wa pundi karagaragaza ibyo yavuze aravuga ati ubuhungiro buri muri Yesu ubundi umuntu uciye mu bibazo byinshi cyane agomba kwegera umukiza Yesu tugomba kwigira muri Yesu niba uri muri Yesu gumamo ariko zatiriho bizerekera wakurikije yaranditse ko ngo ubungubu biruta ko umuntu yakibera singo yabishyize kuri Instagram ndetse na WhatsApp none se ukuntu nimba byanze yagerageje ko abakobwa bari kandi beza benshi ntabwo ari ngombwa kuba singo kuko umugore mwashaka abanyarwanda benshi ni abakobwa ntabwo ari ngombwa ko umusore ahitamo kwifata ariko ku madiaspora ko iki muri kuba ko byanze yasabyivuge ko byanze ibanze guhuza iyo bishoboka bari gukora ubukwe bakabana bari muri gahunda yo gushaka kubana hariya yego bari muri gahunda yo gukora ubukwe muri probation bari mu igerageza uwo badahuza n'umugore we uwo hano mu Rwanda uwo mu Rwanda se yamuvuzeho wamujeho kandi uvuga ngo baratandukanye uragwa kumwe we batandukanye 2022 mu kwambere ariko arabihakana yarabihakanye ko ari ibinyoma nyine yavuze ati ntabwo ajya gukundana n'undi muntu ufite umugore bivuga ko bari baratandukanye yatwe kimwe muri media yaravuze ngo itangazamakuru rirambishyira atana mu mitwe naryo ntabwo yari akabyakiriye ntekereza ko abanyarwanda dukorera ababyumva umuntu akoze inkwaka bajyanwe ngo urabona ngo yarabenye ukuri yaratarakira ko byabayeho ariko se nanone izi drama zose tuzihuje wenda nuko Social Mula ashaka gusohora indirimbo nshyashya akaba ashaka drama zimushyira kuri map nabyo birashoboka cyane ariko nanone uyu muvuno yabazanye ntabwo waba ufata cyane yakashatse undi muvuno uyu muvuno w'urukundo baraza kubifata nka komedi kuko ntabwo yigeze agaragaza ariko ari mu buryo bw'urukundo aposte twabonye cyambere aposte twabonye none se umuntu mwasohokanye n'uwifotoza ugapostinga David ko ajya Dubai akifotoza n'umunyamideli kwa cyane butara akifotoza cyangwa umuntu akifotoza ubuzima bwe ariko ntabwo abastari bose babaho kimwe rero biragoye kuvuga ngo narifite umuntu turi mu bintu by'ubukwe twabanaga nta bimenyetso watanze ko nyarwanda bakunda ibimenyetso bakunda ifoto nta foto nta cyabaye ariko nanone inkuru z'abagiyemo ni izo gutoroka yari kubanza akagaragaza ABCD akavuga ngo nari mfite viza y'iki gihe yarangiye ndayongeresha cyangwa nari mfite imyaka itanu nta mpamvu yo kunshyira y'icyatsi cyo gutuma ntabwo yavuze ikintu cya viza mu byibuke neza odirare ntaho yabivuze igihe yarangiye icyatsi yahumwe kurangirira icyo yakoraga hariya niba babonaga yakurenga ibintu byose by'urukundo bikaza nyuma kuko abantu baza kwifata nk'amacenga nyuma nabyo bigomba kubishyiramo kuri urakenewe umva umugore ntabwo bazi ko babana navuga ati baratandukanye nabyo agomba kubikiriyaringa akamenya niba akiri mu rukundo cyangwa se atakiri uwa mbere rero bapfuye iki babyiranye abana babiri nagahita bikubwira ibyo nabyo urumva yagomba ahubwo keretse umugore we niwe wabivuga ntabwo umugore yapfa kuvuga icyo apfuye n'umugabo keretse b'abagore bakarashika
Sosho rero araza ryari muri media ngo tumukubite ibyo bibazo live. Gusa shora kuba atari tayari kuba yakuriye ibihangano bityo ko avuga ko numva arabona na mu majeni kumaze se ndirimo turazibona rya tavuga ati biri vuba abantu bazagenda bimenye ko nzategura kubishyira hanze. Gusa Sosho akeneye collab n'umwe mu hanze bahitinga muri no miss babato baba young generation akaba numanzi mwiza kuri collab kabisa. Numanzi mwiza kubita collab nziza gakubita chorus nziza akeneye bano bakeniso akeneye bakrisizi bari yeways akeneye nka Dan Brad nanone afashe agakorana na Sosho muri na Dan bakwita sama heat ikaza na Sosho muri kamusha kuri map na Dan nanone nyuma yuko afashe akaruko nyuma ya Rwanda collab kurushuko ya dukoma singo akeneye collab afashe umuntu uri kuri map kano kanya gahuza n'imbaraga ze no kubura kwe byakunda naze na singo isanzwe nkizo yazanaga mbere yuko ajya mu Burayi ntago bazayakira kuri none imiri y'umurasoka iteye ubwoba n'ibishashi gusa none se Sosho iminsi amaze mu muziki urabona ari umuntu ukeneye collab ya Dani nanone none se Dani vumbi amaze imyaka inga mu muziki album ye siri ibyo iminsi ntago bikirebwa kagira avuga bakora ikosho none se kije munsi nafite ejo none siri none se amaze iminsi mike sinaka 16 nyamara yandirimbe yakoranye n'umunderground ifite miliyoni ebyiri none se ntiyakubise akayobe biriyo kuvuga akakanya imyaka umuntu amaze ntago ari yirebwa ku isoko harebwa product uzanye nyine haje ikindi kintu cy'uzanye muri aka kazanye icyo imyaka byo barana kuba ntago akikunda nasoje avuze ati nyuko indirimbo na Crisize urumva kuri abimeze azanye indirimbo na Dani nanone azanye indirimbo na Ariel Ways uriho kuzana abarapira akabapfubura akazanye indirimbo na Ways se wari he Ways wena ukite singo ze urabona ko zimo zagenda zi nyuma yo gushwana na management ye urabona katari yakira management cyashya ari kumwe nayo ntago iragaragara neza ariko Sosho mura na we yizi aradukubita byanze kwera icyo nzi ko sama bahanzi baraza kwikoramo baraza ko iyo bwabaga baraza gukubita ibifunsi inzu weze mu minsi ya afite projet y'abakobwa agiye kujya afasha ibintu by'amapad n'icyo bakene na ni projet arance arimo aragwana nayo urumva umukobwa nkuri ya kushaka gufasha abakobwa bo mu yo batwayiciyemo nayo urumva ko ngomba kwitaho cyane yaje nagahita bahita muri sabuta buri buri oya ntagira ari projet gushinga ni give back to society atagomba kujya cyafasha mu muri bicyafi ufasha kuri suku muri sama abana ariko baze no kohereza ibitekerezo byabo kuri 0788 2034 93 Ndere so shakore kora basha no gufata TikTok bagashikora mu kora ngo bakoze amata Sosho nta yirimo abana baraduhamagara batubwira kora bonzi za yasamba yashoboka umuhanzi wese bombo muhanzi bagezweho ko bakora na buhanga bitaye ikintu kinini cyane tumaze gusanga ko Sosho muri akeneye kolabo ninde uzayikora rero ni uyu mu producer mushyashya wo muri 155 ya yikora urumuri ya yikora bakizi ba ahubwo kizi yabakora akantu keza harya Sosho muri ni producer bahuzaga cyane uyu compressor ngo yakuze yifuza kuzaba umuganda yuvaga zibera umuganda urumva ntabwo ibintu by'umuziki yari birimo cyane no kuba mu IT ibintu yavuze ngo yifuza kuzaba ya kuba azi machine ari mu IT buri aba producer urumva producer benshi na IT bari kunahuza oya ntabwo ari benshi ntabwo ari benshi arabo uzarebe chauffeur mécanicien reka mbigereranye n'icyo kintu chauffeur mécanicien abantu batwara imodoka bazi gukora imodoka ni bangahe cyane chauffeur mécanicien ni bangahe n'abajya mu moto n'aba producer rero bo mu Rwanda benshi bafite ikibazo urumva software z'umuziki barazizi bakora umuziki ariko software yakurashinze imashini yakurashinze agahamagara kanaka hari n'abatazi kwatsa piano buriya bakoresha piano zo muri mashini agakoresha suri ndakani note nasi mu producer ntago namuvuga yambwiye ati ya piano nacyo bimbi atazi na gitari ntabwo ari full package tumaze igihe tubwira abantu ni byiza kuba gukora ikintu ariko uzi n'utundi tuntu dushamikiye kuri icyo kintu twinshi nibyo bikugira umuntu wanyawe ukeneye ku isoko uno mu petit twa compressor afite imyaka 20 yayize mu gahozo ni umunyenyanza afite imyaka 20 agiye kuba ari mu nzu iyoboye izindi mu miziki mu Rwanda agiye kuba na Bruce Melody abahanzi baridinze mu kibuga cy'umuziki mu Rwanda bivuga ngo yaza kuba adasinye ari kuwa piano byari kuzamugora kuko ari gukora na element w'umuhanga ari mu biganza bya Bruce Melody wahuye na ba Made Beat ahura na ba piano ahura na ba producers b'abahanga ku byuma bya muziki ku byo bigoye kubeshya melody
ngo akugane kuri album ya Bruce Melody gusohoka afite indirimbo no compress aya album ya Mike Kayura yakozeho hafi ya yose kugeza irangiye bivuga ngo num producer ufite nawo mwihariko nubundi wo ku isoko wa piano ukenewe piano bura umuntu uzi piano buraza bwa ko ariyo nibwo bumenye bwibanze muri production ku isi hose kuko piano ibamo ibyuma byose bizamamo ibyo ama saxophone gitari ibyo byako iryo zina compress ubwaryo ni ubuhanga bukoreshwa mu guhuza amajwi ari hejuru n'ari hasi.